gusoma yihuse ndaza gusoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana tutatumye nitwaza ibintu gatandatu n'umurongo wa 10 tugeze ku wa 18 Abefeso umurongo wa 10 tugeza ku wa 18 Bibiliya iravuze ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije zose mubashe guhagarara mudatsinzwe 14 muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza 15 ukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro mu biteguza 16 kandi kigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kuzinisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro 17 mwakire agakiza k'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana 18 musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi kubwira mugumye rwose kuba maso musabira bera bose amen amen Reka zome muri Bibiliya ijambo ry'Imana hari aho bigenda bitandukana kuko ibisobanuro byayo bisa naho binyuranye na Bibiliya yindi ni amaversion atandukanye. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuze ngo ahasigaye mushaka amaboko kuri Nyagasani no ku bubasha bwe bukomeye mwitwaza intwaro z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara kigabo mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko ibyo turwana nabyo atari abantu ahubwo ni ibinyabutware n'ibinyabushobozi ni ibihangange bitegeka iyi si y'umwijima ari byo zangabo zigira nabi ziba ahantu ho mu ijuru nicyo gituma mukwiriye gufata intwaro zose z'Imana bityo igihe cy'iminsi mibi muzabashe guhangana na wa mwanzi maze byose birangiye mube muhagaze mudatsinzwe nuko rero muhagarare kigabo mukenyere ukuri mwambaye ikoti ry'icyuma rikingira igituza ari ryo butungane naho mu birenge mube mwambaye inkweto arizo mwete wo gutangaza ubutumwa bwiza bw'amahoro arizo mwete muhore mwitwaje ingabo ariyo kwizera Kristo kugira ngo mubashe kuzimya ya myambi yose yaka umuriro iraswa na Sekibi mwambare ingofero y'icyuma ariyo gakiza kandi mwitwaze inkota muhabwa n'umwuka ari ryo jambo ry'Imana byose mubikore musenga ku buryo bwose mwinginga Imana ibihe byose muyambaze muvugishwa n'umwuka mugumye kuba maso mushishikarire gusabira intore z'Imana zose amen dukomere ijambo ry'Imana bene data reka tuganire ijambo ry'Imana umwanya mutoya kandi nakomeje gutekereza no gusenga Imana ndavuga ko nzabwira iki intore z'Imana nzabwira iki ahantu zateranira tuzaganira iki noneho numva haje ijambo ryo gusenga niryo jambo turi buganire rero kandi reka mabwire iki kintu itorero rigizwe n'inkingi zine inkingi ya mbere y'itorero ni ukuramya no guhimbaza aba basore baramije bayobowe na Eric bamfashije ni bakeya bacuranga kandi bakanaririmba simbizi nimba ari n'umuhanzi kuko abaririmbyi babamwe abahanzi bakabamwe abacuranzi bakabamo n'abaririmbyi bagira amajwi gusa akaririmbiza abana nayo ni impano nziza Imana yayikunda ariko iyo ufite kuririmba ukongera kandi ugahanga ukongera kandi ugacuranga Imana iba yaraguhundagajeho impano ijyanye na muzika
kuko kuramya no guhimbaza. Bibiri iravuga ngo hari abantu bari bayoboye ikorari igihe cya Salomo, bararirimbaga, barimo abagabo batatu bari bayoboye izo ndirimbo. Kwari ukuramya no guhimbaza 24 heures sur 24, 24 hours baririmba kandi bashima Imana. Rero nicyo gituma n'ingingi yo kuramya no guhimbaza ikomeye mu itorero. Niyo mpamvu bigomba gukomera, abantu bakaramya Imana bavuye inyuma. Hari igihe abantu baririmba bakavuga ngo dutegereza bakererewe. Oya, muririmbe ubwiza bw'Imana bumanuke. Umunsi Salomo ataha itorero urusengero rw'Imana. Semeni amen. Amen. Bibiri iravuga ngo ubwiza bw'Imana bwaramanutse, bananirwa kwinjira mu rusengero kubera ko baramije izina ry'Imana. Niyo mpamvu rero ingingi yo kuramya no guhimbaza irakomeye cyane mu itorero. Ingingi ya kabiri ni ingingi y'ijambo ry'Imana. Hari igihe abantu bari gusirimba bagafata iminota 40, bagafata isaha n'igice, bakabyina ariko bakibagirwa ko ijambo ry'Imana niryo rikomeye, niryo rikomeza abantu. Ntabwo abantu bakomezwa no kubyina, ahubwo bakomezwa n'ijambo. Ijambo ry'Imana riradukomeza kuko nitabaza nguko Dawidi yashoboye kuvuga muri Yohana 15:3. Bibiri ijambo ry'Imana riravuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Iryo niryo riturema kugira ngo tube bazima, niryo ritugira abagabo. Yego. Nashimye cyane Pastor Mwungeri avuga yuko afite gahunda yo gusoma Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza muri Ufunuo. Ni byiza cyane. Hari abantu batakibona umwanya wo gusoma Bibiliya kuko ni ibiryo turya. Iyo abantu batari ijambo ry'Imana neza baba bararwaye bwaki ya kiroho, bacurama imisatsi mu buryo bw'umwuka. Wamubaza igitabo ntamenye icyo ari cyo, wamubaza ijambo ntamenye iryo ari ryo, ariko ijambo ry'Imana ni inkingi ikomeye bene. Mureke turikomereho. Semeni amen. Amen. Inkingi ya gatatu ni inkingi yo gutangira Imana. Ndibona uko mwatanga itorero. Apana ibintu byo kwidendereganya. Abantu b'Imana mu cyacumi, ntabwo naje kuvuga icyacumi. Kandi Imana handi turi gukorera ibiganiro, turi buganira ibindi bintu. Abantu badatangira Imana ukabona gusana n'abantu bo hejuru. N'abantu gusa ubona bari baraho ngaho gusa mukababonera mu gisirimba n'ibindi, ariko mukurambura ukuboko wapi? Ntuzi nimba yahembwe, ntuzi nimba atahembwe. Ingingi yo gutangira Imana irakomeye. Iyi ni imitungo abantu bafashe amafaranga yabo barayatanga. Imana yaduhaye ubutunzi tuza muri America, United States America. Tuza hano kuyora amadolari, muza amadolari muri mukuyora. Ariko wamara kuyora ukarya n'ibitari ibyawe, ukarya ibitaribwa. Ingingi yo gutangira Imana. Semeni haleluya. Niba mushaka ko tubona abakire bazashinga inganda muri kino gihugu, nibatangira Imana. Nibahere hakiri kare. Umusingi wawe uhera hakiri kare. Iyo ni ingingi ya gatatu. Ingingi ya kane rero ni gusenga. Gusenga Imana, kwegera Imana, kubwira Imana, kuririra Imana, kuganyira Imana, gutakira Imana, kuganira n'Imana. Nicyo gituma rero ingingi yo gusenga nayo igomba kubaho. Niko yemwe mureke mbibutse iki kintu. Ntimuzi yuko amahuduma haya agenda akendera. Amahuduma yabaye mukubuka. Nta bantu bacicara nka batatu nk'abane ngo bahurira ahantu mu cyumba. Weekend ngo bari busy. Overtime. Amashift arahinduwe, agakora imirimo ibiri, urakora ariko ntuzabirangiza. Ariko tugira umwanya wo gusenga Imana, tugira umwanya wo kwegera Imana. Itorero ritungwa no gusenga Imana. Abapastori, abadiakoni n'abandi tugira umwanya wo guhura dusenga Imana, kuko n'Imana yumva gusenga. Yo, haleluya. Imana yumva gusenga. Reka tuganire amabanga 7 yo gusenga. Ndavuga nihuta. Amabanga 7 yo gusenga dusomere muri Sofoni, muri Zefaniya 3:17. Numvise uri umusomyi mwiza my friend. I'm your friend. Zefaniya 3:17. Ntabwo tubona umwanya wo gusoma ahantu hose, ariko nibishoboka hano tugenda dusoma. 3:17 Zefaniya. Yego. Bibiri iravuze ngo Uwiteka Imana yawe uri muri wowe imbere.
ni intwari kandi irakiza kabisa. izakwishimana inezerewe Yego. izaruhukira mu rukundo rwayo izakunezerererwa iririmba iririmba. Nimumbi ikorasi y'Imana. Haleluya. Witeka Imana iri muri wewe imbere. Rero iyo dusenga Imana tuba dusuka amaganya yacu y'umutima ku Mana. Imana ikamanukira mu mutima wacu. Kuko iyi mitima yacu iganira n'Imana, nibwo Imana imanuka kuri wa mutima. Sawa. Nibwo connection, nibwo network y'umutima w'umuntu. Izanwa no gusenga, izanwa no kuvugana n'Imana. Rero ikintu cya mbere, ibanga rya mbere ryo gusenga ni ugusabana n'Imana. Iyo dusabana n'Imana, Imana nibwo yishimira imitima yacu, tukayisenga ibintu bivuye ku mutima, ukayibwira ibintu biri muri wewe, ukayibwira ibiri ku mutima wawe, ibyo udashobora kubwira umuvandimwe, ibyo udashobora kubwira kolege, ibyo udashobora kubwira umuntu ukuyoboye mu kazi, ibyo udashobora kubwira n'importe qui, ubwira Imana yonyine. Kandi Imana uko uyibwira niko igenda ikubwira nayo. Iyo muganira musabana n'Imana. Semene amen. Amen. Reka dutanga urugero rworoshye. Iyo muvugana n'umuntu kuri telefone, mukavugana nawe kenshi, ndagira ngo ahinduke inshuti cyane. Kamuhamagara utari ko wabyutse neza, ati nta mahoro, ubusabane bukaba buraje, mugatangira mukaganira, atuzi n'ikindi se, ati nejo bundi umugore yarabyaye, atuzi n'ikindi se, ati nejo bundi banzamuye mu ntera, atuzi n'ikindi se, ati mberutse kugura imodoka nshyashya ya Kia. Ni Kia hano? Nayibaho. Atuzi n'ikindi se, mberutse kubona inzu narayiguze. Ubwo ni ubusabane bw'aba, ntabwo dupfa kuvuga ibintu byawe ngo ubibwire umuntu mudasabana, ntabwo bibaho. Imana nayo, semeni haleluya. Imana isabana n'abayisenga, Imana isabana n'abayibwira, Imana isabana n'abaganira nayo. Mana we, tuyicyubahiro. Haleluya. Niba ushaka gusabana n'Imana, ni mu masengesho. Ukivuruguta, ugakubita iriya, hakabaho ugenda uririmba uturirimbo bene utungutu tworoheje, hakabaho upfukama, hakabaho uryama ku matapi ye. Muri mukubona amatapi ari muri kino gihugu, ariko amatapi yabuze abayaryamaho basenga, bari mu kuyakandagira gusa bavuye muri kampani. Amatapi meza Imana yaduteguriye kugira ngo muze muyigaraguraho musenga. None nda busabana n'Imana tukigira, iyo connection imaze gukatika na nimero urayibagirwa. Niyo mpamvu rero abantu badasenga Imana yibagirwa nimero zabo. Nimero zaratakaye ku Mana, nta busabane bafitanye nayo, ntabwo bavugana nayo, ntabwo baganira nayo, nimero yaratakaye. Nimero composée n'est pas accessible à ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Abarundi baravuze ngo iyo nimero urone birajimije, iri mu kibanza cya kure, irajimije, iri mu kibanza cya kure, uragaragaza. Amina. Niko yende kibanza cya nimero zarajimijwe. Haleluya. Abantu ntibagisabana n'Imana, niyo mpamvu mubona turi mu gukamukirwa, nuko nta connection ihari. Ariko mureke tuje ku minara ya connection, twinjire ku munara mwiza, tuganire n'Imana, dusabana n'Imana, kuko umutima wacu Imana iba yawuhaye connection, iba yawuhaye network, ikaba fu. Amen. Bwana asifiwe. haleluya. Bunganeza ba. Nibuka nigeze gukora umusitari muri Uganda. Yo, Bwana asifiwe. Nari mfite seminari ahantu bita Mbale. Ndagenda mu mara gushika, ubwo nari mu masengesho menshi. Noneho igihe ndyamye mbona umuntu araje nijoro, arambwira ngo ngiyi nimero ya telefone nguza hamagara uyu muntu nugera mu Rwanda, ngo kandi nurangiza umusengere.
sinamenye mu by'ukuri icyo nagomba kumusengera. Ya nimero bukeye ndayandika ngo mare kugera mu Rwanda, ndahamagaye. Halo, wa muntu aranyitabye. Uri he? Ati ndi Butare. Ate se wowe uri he? Njyewe ndi Kigali. Yewe nari ko nsenga, Imana irambwira ngo ngusenge. Iyi nimero ni Imana yayimpaye. None rero reka ngusengere kuri telefone. Ndamusengeye, ibyo ufite simbizi, njyewe nawe turakiranutse tubyaranya. Icyo Imana yantumye gukora ndagikoze. Aturakoze cyane pastor. Inimero, hari nimero zatakaye. Turashaka ubusabane n'Imana, turashaka kuganira n'Imana. Nimureke tugarura amahuduma, nimureke tugarura amasengesho, nimureke nubwo twakora ariko ntidukora ngo tuzarangiza imirimo. Ariko umurimo ukomeye w'abakirisitu, ingingi ikomeye y'itorero ni ugusenga Imana. Turavuze rero ngo ibanga rya mbere ni ukuba dufitanye ubusabane n'Imana. Dukomereye Yesu amashyi. Ingingi ya kabiri nuko iyo dusenze tunezeza Imana. Imigani 15 n'umurongo wa 8. Fred 15 n'umurongo wa 8. Ese Nicole ntazi gusoma Ikinyarwanda, Icyongereza wewe harya ngo we ntaza korwaho mu Kinyarwanda, twego n'Icyongereza gusa. Bango dusomera 15 n'umurongo wa 8. Bibiliya iravuze ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira kuwiteka. Yego. Ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza. Haleluya. Imana iyo dusenga tunezeza Imana. Iyo dusenga tuba tuvugana n'Imana kandi ikanezerwa. Reka mbaho urugero rworoshye. Urugero rworoshye ni urunguru. Uzarebe uyu mubyeyi ahayavugana n'umwana. Umwana akakubwira ngo daddy cyangwa akavuga ngo mami, uko yavuga kose nyina arahita azamuka akamusumira yangira ibyondo. Abana ba hano bakigira ibyondo ku kanwa, haba n'imyenda yabisigaye isa neza, nta byondo biba hano, ariko gatwabibayemo. Muribuka ibyondo mwakuriyemo? Ayewe inzobe ntumenye ko ari inzobe. Nono umwana akagenda agahita yirukanka agasingira mami daddy, akatangira kukubwira utuntu tutumvikana mu by'ukuri. Icyo aza akora gusa azamurengeza nuko aba yamunejeje. Iyo dusenga Imana rero tuba tunejeje Imana. Amasengesho yacu iyo turi imbere y'Imana, Imana iraguterura ikakunezererwa, irakunezererwa kubera ko muganira. Haleluya. Nicyo gituma rero iyo dusenga tunezeza Imana. Umwana utavuga akenshi ababyeyi baramukunda ariko haba hariho something wrong. Kabona yari ariko ntakeye, kabona uyu mwana ntiyahaze, uyu mwana afite ikihe kibazo. Ariko iyo umwana avuga hakaba avuga bimwe ndetse rimwe na rimwe bazabana ducyaha. Bavuga ko abarimu bakomeye mu rugo ari abana. Mwari mubizi ko mwasigaye? Semeni amen. Amen. Abarimu bakomeye yicarira aho dayi. Uko wicaye kuri iyo ntebe uzabe pastor. Kabisa. Umwana akakubwira rimwe na rimwe hakabaho badufoke rukundo. Twebwe bafite abana bakuze, hari igihe abana bakubwira bakavuga batari ko muze genda gahoro akariro gake na feri. Ibingibi batari ko mama nukuvuga ngo umwana utinyuka akakubwira burya nabyo ni byiza. Ariko warenga hirwa ko uyu mwana ibyo ari byose afite reso. Ugapfa kwihagarika ariko sha ibindi wayimbire wowe ariko uziko ndisowa. Ariko washize ukuntu iyo tubwira Imana uko twayibwira kose ndiza yita ku makosa, nta na formule ibaho yo gusenga. Ntayo nushaka utangire gusuvuga ngo Mana ndagushimiye, nushaka utangire uvuge ngo Mana uko uri kose. Hari umuntu wigeze gusenga aravuga ngo Mana ngo aba bana wampaye ngo niba utamaye akazi ngo babeho neza, ati nta utaniye n'indera hamwe. Inzara yari yamukubise ngo buke abona akazi kuri sitasiyo, akaza nywesha esanse, abana barahembuka, inzo biragaruka. Nta formule ibaho yo gusenga. Icyangombwa nuko tugomba kuvuga tukanezeza Imana. Semeni haleluya.
kose unezeza imana ntiwirukankira ibitambo gusa nguragira nabyo ntabwo ari bibi ariko amasengesho y'umukiranutsi anezeza imana. Iyo bantu uzibuka amasengesho ya Daniel ari ku nkombe y'uruzi Hedekeli ngo arasenga ariyizi iminsi 21 ngo ntiyisiga amavuta ngo ntiyarya n'inyama kandi ntiyanywa na vino ngo arigaragura gusa ku nkombe y'uruzi Hedekeli ngo amara kwigaragura asengera ubwoko bwa Imana iramusubiza iramubwira ngo Daniel we wirira yohereje marayika araza aramutabara marayika araza aramubwira ngo Daniel gusenga kwawe kwarumvikanye ariko byageze mu kirere abamedi n'abaperesi bitanga amasengesho yawe ariko ndaje s'il vous plaît please ndaje kuzana ingemu yawe Daniel arasenga Daniel aganira n'Imana yihorera abandi hari n'igihe tuvuga ngo ntidusenga twenyine urateze ngo ninde uzagusengera kenda wenyine waje uri wenyine semeni amina amen gusenga byumvikane gusenga turi benshi ni byiza ariko tutanababonye wahamagawe wenyine Imana yagutoranyije wenyine uzagenda uri wenyine wavutse uri wenyine arigaragura Daniel arasenga mugabo wasenze arasenga karahava iyo dusenga rero tunezeza Imana niyo mpamvu rero nuko tuba tuvugana nayo imbona nkubone hari igihe Imana yigeze kubwira Mose iramubwira ngo Mose aramubwira ngo ndashaka kukubona yazaga amara iminsi 40 atarya tangu ati ndashaka kukubona face to face Imana ni ngaho yavuze atari kwi mugabo ni muzima urashaka kumbona Mose ati njyewe nawe turebane sinshaka ibintu byo kuzumbira ngo amajwi gusa amajwi uri Imana yahehe Imana iramubwira ngo nagenda hagarare hagati y'urutare atari ko ntumbona mu maso kirazira sinamureka musarwe babona ko Imana ihushuka gusa mu irugu muzi ko no gusenga ubwo Mose yakomeje gusenga semeni amina haleluya yakomeje gusenga yegera Imana aratitiriza anezeza Imana iramubwira ngo ngwino hano Mose we bakuza hano kore iramubwira ngo ngwino nkwereke umushyira ahantu nzabona ko ari nko mu nguni iramubwira ngo bangureba ahangaha baguhareba ati Mose we ese nawe nahugeze iramubwira ngo Mose we dore nakwanditse mu gitabo cy'ubugingo ukajya uhogora nikaho yakambwira ati nushaka usenga gahoro kubera ko wasenze dore uranditse wabuke semeni amina haleluya wabuke Imana iravuze ngo abantu b'Abayisiraheli ndabarimbura ndabica Mose ati subira uko uvuze wa banguri subiramo wa mugabo Imana iravuga ngo kuri wewe nzakuraho ubundi bwoko buruta ubungu bushoreye Mose atahawa yanywereye ati ngwino nanjye kubwire semeni amina amen umugeri w'ijambo ni irindi ati ngwino nawe kubwire Mose aramubwira ngo aho kugira ngo urimbura aba bantu cya gitabo cy'ubugingo wanyanditsemo bene ukure hano abantu Imana iramubwira ngo Mose reka tuyikibaye haleluya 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 iramubwira ngo nanditse ngo sinshobora kumufuta ndagira ngo mbamenyeshe ko semeni amina haleluya igitabo cy'ubugingo ntikigira ratire ntikiba mu ikaramu Imana yakwanditse yarakwanditse ariko nidukomeza gusenga tuzanezeza Imana amen semeni amen haleluya semeni amen haleluya turanezerewe ikimeze nka biretembi ibanga rya gatatu nuko nabaye nk'ubivanga reka dusome mu gitabo cya Ecclesiastes umubwiriza igice cya gatatu n'umurongo twavugaga ko tunezeza Imana noneho tugiye kuvuga uko Imana izi tunezeza bangu tusoma 3:12 umubwiriza
Bibiliya iravuze ngo 3:12 mu mubwiriza, nzi yuko ari nta cyiza kiriho kibarutira kunezerwa yego no gukora neza igihe bakiriho cyose. amen. Bwana asifiwe. Iyo twasenze Imana iratunezeza. Nzi yuko ari nta kintu cyiza kibaho kiruta kunezererwa Imana. Tunezerwe. Hari n'abandi benshi baza bagira ngo kuba umukirisitu ngo ni ukugira amaganya. No bihuye tu. Biriya no kuvuga ngo Mana nushaka uzunjane. Ese ubundi ni hano nkora ikiwe. Narambiwe kuba hano Houston. Birakomeye biracitse. Iri joro ntirica. Oya. Mureke tunezerwe turi mu Mana. Tunezerwe turi ibyo tuzi ibyo twakoreye. Tubirye kandi turi abakirisitu. Amen. Ubushize nabaye muri convention y'abanyamurenge hari ya Dallas. Hari umuprofeseri wacu wavuze aravuga ngo icyatumye yiga kaminuza cyane ngo nuko yashakaga guhinyuza abantu benshi bavuga ngo abakristo ntibaza biga. Aravuga ngo narize kugira ngo bahinyuze ko n'abakristo babamwe abagabo bize. Ni umugabo wize ni professor yarenze doctorat ni professor afite titre ya professor. Arababwira ngo n'abakristo bashobora kwiga kandi bakagubwa neza. Atanga amasomo ahantu atandukanye haba muri Afrika haba ni Burayi. Bene data, umunezero wacu ntabwo ari umunezero w'indimi gusa. Tujyane? Yego. Semene amen. Amen. Ariko mwene data, nza numva Jedeo akunda kuvuga ku ndimi. Haba nanje iyo ndahantu wiherereye nza nkunda kuvuga ku ndimi. Nazo ziraryoha. Zimera neza indimi. Umuntu ukinjira mu munyengo, ukinjira mu yindi monde, ukinjira mu yindi si itari yingiye. Kandi ukaba utazi icyo wayivuga, ariko uvugana n'abamarayika b'Imana, uvugana n'ubwiza bw'Imana. Ariko noneho hari ukunezerwa mu buryo materiel. Bwana asifiwe. Tukanezerwa turya ibyo twakoreye, tugafata indege tujya mu ivugabutumwa. Murayishura nazo twarabiriye. Oya uyu munsi murayishura idusubiza San Antonio. Semeni amen. Tagitangaza kirimo nukuvuga ngo abakirisitu nafashe indege hirya no hino maze kuzenguruka amayita atandukanye kagenda mu ndege zitandukanye za American Express, za Spirit, n'izindi za Delta. Kubera yes. Kwa umukirisitu yambara kuko kwa Fred. Turi umusoro kuntaberewe. Turi nawe bamutabaza ukuntu bameze neza. Murabona ukuntu musa neza. Wambara ukambara nk'umukirisitu kandi ukaberwa. Nuko wambaye neza kandi imyenda y'igiciro. Imyenda ihenze. Ni bande ba ministre bashobora kwambara nkamwe. Muri aba ministre b'Imana. Semeni haleluya. Niyo mpamvu tugomba kunezerwa. Tukanezererwa Imana yaduhamagaye. Nta bintu by'amaganya. Semeni amen. Haleluya. Navuye muri Afrika. Nuri indege inshuro 12. Njya mu ivugabutumwa. Mu bihugu bitandukanye. Rimwe na rimwe nkishyurirwa n'abantu. Ayandi nanjye ngakora ku mufuka nkayishyura. Kuko nari nyafite. N'aya menshi nibi navugaga ni kutania. Aya menshi nuko nishyurira mfite ubwo bushobozi. Hega ndanezerewe. Murabona uyu mugabo yarariye nabi. None sinaburiye kumzikinze, sinigeze mbura amata, ntagaze neza. Haba mu buryo bwa ekonomi. Meze neza. Kuko mfite imbaraga niyambaza. Amina. Hari izo komanda ziva muri Afrika amafaranga akazanga hano. Tugomba kunezererwa imirimo twakoreye. Ntabwo kunezerwa gusa ngo tubyine ngo ko twashyizeho igisirimba. Yego ni cyiza mu Mana. Ariko uzugenda wumve ko nifashe vola y'imodoka yawe. Nabonye mwene data ejo bundi ayicisha mu kirere. Bofu hariya. Ufite imodoka nziza y'umweru. Wakandagira kuri vola uti ndagushimiye Yesu.
badukije amakinga muri zura yari yaratwokamye nigeze kurivanisha ubundi ijana ku iseseka nagiyeyo napagangaye ariko tugomba kunezererwa ibyiza byo mu bumana kandi nuzaza unashima no mu rugo umenye ko Imana yakunejeje mu buryo materiel ikunezeza mu buryo bw'umwuka ikunezeza mu buryo bw'ubumenyi ikunezeza mu nzira zose iguha abana iguha urugo irakunezeza Imana igomba kutunezeza kuko turi abakozi bayo dukomere Imana amashyi nta cyiza munsi y'ijuru ko kunezererwa Imana nukuri pastor kumwe semeni amen aha ingingi ya kane ndabona iminota isigaye ari mikeya tudashobora kubirangiza ariko ndubahiriza ingingi ya kane Imana iratuzamura nta mwanya dufite wo kugira ngo dusome Imana iratuzamura reka natanze urugero rwa Daniel amaze gusenga amaze kwegera Imana amaze gutakira Imana amaze kuririra Imana amaze kugira ubucuti n'Imana aba friend w'Imana Imana iramubwira ngo icyo nzakwitura nzakuzamura mu gihugu cy'abakabuda umwami arota inzozi amaze kurota inzozi abapfumu n'abarozi n'abakonikoni bibaburira uburyo birabacanga ariko n'ubundi bizabibacanga muzamubona ukuntu azahora cyangwa ye niba ari abantu bacanganyikirwe ku isi n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni ni ibicanganyikirwe gusa abantu bashakira ubuzima mu magufa y'imbwa uko si ugucanganyikirwa yewe baba batoye igufwa ryiza ngo batoye iry'inkoko rya chicken amaze bikangundira semeni amen rimwe na rimwe hari igihe tuganira dusetsa ariko mu by'ukuri tujye duhagarara nk'abakirisitu niko mwungeri we nusanga igufwa ry'imbwa mu wawe ntiwaraye udasinziriye igufwa rya chicken yakubuzibitse ukwakira Yesu gupepa mbaya ninde umuntu w'umugabo waba uri bitotsi kubera igufwa rya chicken ryumaguritse bitagifite imyonga abantu baracanganyikirwa mu gihugu cy'abakarudari ariko baravuga ngo hari umuyuda hari umuheburayo haleluya hari umuheburayo mugira imana zindi zo mu ijuru zisana zibana n'abanyamubiri baramutumiza Daniel singiye kuvuga amazina y'abari babarinze Daniel ngo bari gushyika imbere y'umwami aravuga ngo abo bose ntugire icyo bahora kwari ukugira ngo babwire ubutumwa bwiza bamenye ko hari Imana yo mu ijuru hari Imana ivuga mu ijuru hari Imana ikora ariko meza kanya kugira ngo nze gusenga zakuzanira igisubizo abagwiza gahutumwa amagara bakenda baba bakora kuri kibodi baba basenga barabwira Imana ngo Mana we ese uyu mwami ibyo yarose ni ibiki Imana iramubwira ngo genda umubwire Imana iramuhishurira Nebukadineza araza imbere ya Nebukadineza ahagaze ngo amara guhishura inzozi z'umwami Nebukadineza aravuga ngo uyu munyabwenge twamukuraho umeze nka Daniel ati gikurikiye aho rero Daniel igikurikiyeho nuko ngiye kuguha promotion haleluya Imana muha promotion izuba riva ministre w'intebe nomination à la ministre Kennedy ministre des affaires étrangères Mutabazi ministre des affaires sociales Nicole affaires intérieures Mungeri ingabo ano baba ministre bose bamara bashyira umwana arazamuka bakizigenza igihugu kitari cyabo ntiyigeze asabiranga muntu ntiyigeze yapostira kuri immigration ariko ahabwa promotion y'Imana bene tuzamura haleluya nta kindi kituzamura usibye gusenga Imana ntiyigeze asaba nationality kandi bari bazi ko ari umushyitsi niba mushaka ko Imana ituzamura muri kino gihugu mukazicara muri White House musenga Imana nimusenga Imana nimusengesha abana
nimubwire abantu ubutumwa bwiza, nimubwire imana y'umurenge, nimubwire imana y'inganje, nimubwire imana yo muri njura yacu ya Nagatanu. Ayiwawe tanibuka semeni amina. Twarasenze twari bihuduma igahanga ngo tumare kuba muri iyo huduma, twari dutegereje n'icyagihe cya Karabe n'abandi n'abamuke bamupanga. Urakoze cyane. Noneho igihe turimo dusenga, umukozi umwe w'Imana, Imana yahamagaye aravuga ngo ejo saa 3 ngo abantu bose bazaba bari ku iposita, ngo kandi hazaza umugabo ukomeye, kandi uwo mugabo ukomeye ngo azaba afite agakoni kagufi kareshya gutya, ikindi ngo azaba afite agatabo k'umutuku mu ntoki gatukuje. Saa 3 twese twicaye kuri posita, tubona imodoka ziturutse kare, baraza ngo bamare gushyika ku iposita, bahagaze harya nyine ku iposita aho yari. Tubona havuye umugabo w'umujenerali, akaba afite agakoni kakabundi kareshya gutya, akaba afite na agenda ifite ibara ry'umutuku inyuma. Arababwira ngo bahaye ihungure, ati kandi muture muri juru. Haleluya. Byabereye turi mu huduma igahanga. Umukozi w'Imana, Imana yahamagaye niwe wabitweretse, niwe Imana yeretse. Bene data, nushaka kuzamuka mu ntera, kandi iyo tuzamuka mu ntera, Imana ituzamura mu buryo bubiri. Tuzamuka mu buryo fiziki, tukazamuka mu buryo spirituel. Imana ituzamura tuyiganaho, Imana ikatuzamura tuyikorera hano. Ni ukuvuga ngo tuba tubaye inshuti z'Imana direct. Iyo twasenze Imana iratuzamura. Semeni amen. Amen. Cyane haleluya. Haleluya. Niba ushaka kuzamuka, egera Imana kandi usenge Imana. Kandi hari abantu baza bavuga hariya, ngira ngo ni muri ADPR, baza bavuga ngo nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Uko wasenga kose nababwiye ngo nta formule. Nushaka utangire n'iriheko, Imana irabishukuru. Yonyine izi kuhaye ivuga turi bitambamuka imbere y'Imana. Senga uko ubonye, ariko senga. Abakobwa bisengera, abahungu bisengere, abagabo bisengere, abapastori basengere. Hari n'abandi batakiza ngo abapastori basengere. Kubera iki? Bari mu kwarara inyuma y'abandi bantu batari bo. Burya hari abantu babiri bafite uburenganzira bwo kurambika ibiganza ku mitwe y'abantu. Semeni amen. Amen. Akanako kavuge. Yego kavuge. Nonde se ukavuga ikibazo. Umuntu wa mbere ushobora kukurambika ibiganza ni umubyeyi wawe. Umutwe wawe afite uburenganzira 100%. Umuntu wa kabiri urambika ibiganza ku mitwe y'abantu ni umupastori. Ariko hari mukuza ubuhungu bw'intaratsi bakaza badukanga rimwe ngo he umvikane neza. Iyi he ntabwo nayinegeje, ntabwo mvuga ko ari bibi, umvikane neza kuko naje kuvuga ubutumwa bwiza, ntabwo naje gusitaza abantu. Ariko bakaza badukanga rimwe ngo he no baza kubwira abantu ngo nimuze tubasengere. Ba nyira mama wanje nabo baza bajya kuraba abandi bakaba baratambutse n'imizi n'imiganda, hungu bukaza bakanga ku mutwe ngo we akaza gaje josi niko tuseme ukweli. Uyu muhungu ujegeza ijosi rya muzehe Gedeon agafata muzehe nguyu ijosi akarihindura ukuntu. Ninde wamuhaye iyo permission? Le seul pasteur afite uburenganzira bwo kukurambika ibiganza. Abandi nibasenge bashobora gusenga bahagaze, ni uburenganzira nabo, ariko kukurambika ibiganza muramenye. Semeni amina. Hari imyumvire imwe tugira tugomba gukemeya. Muyoboye itorero, timugapfe kugira ikintu cyose ngo cinjire uko gishaka. Kambiye meme nubwo baza biyita ko ari abakozi b'Imana, ndabemera, ariko hari imipaka bafite. Hari imipaka bagomba kugira. Kuna limit. Semeni amen. Haleluya. Kingi ya gatanu. Kingi ya gatanu. Nako ibanga rya gatanu ryo gusenga. Nuko Imana itumenera amabanga. Reka haho tubasome. Abandi ba kabiri 6 umurongo wa 8 n'uwa 12. Soma friend. Abandi ba kabiri. 6 8 12.
basohora akantu kanjye karungo kugira ngo mvugeho 6:8-12 Bibiri navuze ngo yego Bibiri navuze ngo umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isirayeli niwe ubwira umwami w'Abisirayeli amagambo uvugira mu murere. Yego Komerezeho. komeza ugere ku 12 Ndahera ku 8 ugere ku 8 umunani uravuze ngo muri iyo minsi umwami w'Isiriya yego yarwanaga n'Abisirayeli maze aje inama n'abagaragu be aravuga ati ibunaka niho hazaba urugerero rwanje. Ariko uwo muntu w'Imana agatuma ku mwami w'Abisirayeli ati wirinde guca ibunaka kuko ariho Abisirayeli kuko ariho Abasiriya yego bamanukana kugutera. 10 umwami w'Abisirayeli nawe agatuma umuntu aho ngaho umuntu w'Imana yabaga avuze amuburira. Sorry sinzi ukuntu bigenze. komeza Nuko akajya akira muri ubwo buryo si rimwe si kabiri. 11 ibyo bituma umwami w'Isiriya ahagarika umutima cyane ahamagaza abagaragu be arababaza ati mbese ntimwibwira umuntu wacu wifatanije n'umwami w'Abisirayeli. 12 umwe mu bagaragu be aramubwira ati oya nyagasani mwami ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isirayeli yego niwe ubwira umwami w'Abisirayeli amagambo uvugira mu murere. Amen. Amashyi kwa Yesu. Haleluya. Ibanga rya gatandatu ryo gusenga nuko Imana itumenera amabanga. Twahereye tuvuga ubusabane. Ntabwo wapfa kumenera umuntu ibanga bwa mbere muvuganye ari Ohio ari Nairobi aho yaba ari hose ntunamuzi timwiganye mwaturanye nta yindi connection mufite cyangwa se network. Noneho ngutangire umubwire ngo ariko nzanumva bino niba rubujajwa iyo ngumubajira akantu aza kubwira ibintu byose kandi atazi umutima wawe. Sinzi uko bateye njyewe sindaganira nawe ariko benshi bemeza ko icyo kintu bakigira ariko ni imiterere yabo wenda niko bateye. Noneho rero iyo twakomeje gusenga Imana nibwo itumenera amabanga ikakubwira ngo niki nacyo ngiye kubikora, niki nacyo ndakigwishuriye, niki nacyo ndakikubwiye. Nta kindi kiritera nuko Imana iyo twamaze uzi yuko twizera Imana. Semeni amen. Cyane haleluya. Uzi yuko twizera Imana nayo noneho nyuma yabwika twizera. Paul yandikiye Timotheo aravuga ngo Imana yabonye ko turabo kwizerwa hanyuma itugabira umurimo wayo. Impamvu Imana yaretse yo bageragezwa na Satani nuko yari imwizeye. Ntabwo yari umugabo gusa wo gupfa kujegajega. Oya yari imwizeye. Iyo twizeye Imana nayo iratwizeye. Rero iyo twayisenze tuyizeye irushaho kutumenera amabanga. Umwami wo muri Siriya akaje inama abakomando b'ingabo n'abandi bakavuga bati tuzatera duturutse ngaho. Elisa akaba yabirabutswe akabwira ingabo zo muri Isirayeli akababwira ati muzagende muryame muri iya nzira. Noneho nimumara kuri aho ngaho muzabona ingabo zo muri Siriya zije bagakubita zose zigashira. Bwaca bati mureke duturuka aha. Nanone Elisa Imana ikamumenera amabanga. Bene data niba ushaka yuko Imana ikumenera amabanga nuko muganira nayo nuko uyisenga nuko uyegera nuko uyagaza nuko uyikunda. Iyo umwana yegera se amumenera amabanga. Yohana ubutumwa bwiza. Semeni amen. Ngo yahoraga mu gituza cya Yesu Kristo akaza mubwira gahoro akamubwira ati muze hariya bonyine batuje ba Petero bariyo n'aba Nataniyeli n'abandi ariko noneho kubera ko Yohana yegeraga Yesu ati harya kariya Yesu aravuga ati by'ukuri uyu ni umwigishwa ni nawe mwigishwa wenyine wapfuye indwara y'ikiyago
niwe wenyine kubera kuko Imana yamumeneraga amabanga. Bibiri iravuga ngo hari ku munsi w'umwami mu gitabo cya Ufunuo 1:9 ngo hari ku munsi w'umwami. Hanyuma Yohana ngo aba mu mwuka, Imana iramubwira ngo ngiye kukubwira Yohana we, hanyuma ngo ubyandike mu gitabo reke kubigira ubwiru. Yo, haleluya! Nta kindi cyatuma Imana ikumenera amabanga nuko ugomba kwizera. Hari benshi bavuga ko ngo yatetswe mu ngunguru y'amavuta, ariko ziya ni komantere z'abantu n'ibitabo by'abantu babonye wenda aho biba, kuko hari bimwe tuvuga bitari mu byo muri Bibiliya, ariko dukurikije n'ibyo muri Bibiliya. Imana yamweretse ibintu bikomeye, imumenera amabanga y'igihe kizaza. Imana yameneye amabanga Daniel, iramubwira ngo ariko icyo gihe wewe uzaba uri mu mugabane wawe nje uzabugihana. Uzi ko hari n'abandi Imana ibwira umunsi bazagenda. Amen, amen. Amen. Nabonye ubuhamya bw'umugabo kuri YouTube. Umugabo w'isangu avuga ukuntu umugore yagiye. Ngo agera no mu munota wa nyuma aravuga ngo ese nicare mu cyumba cyangwa nicare muri sala. Umugabo aramubwira ngo icara muri sala. Aroga, arambara neza, arisiga ibintu byose. Ngo hagere yicaye muri sala. Ngo yumva ko umwuka utangira kugenda. Abantu bari rukansa ajya muri koma, agera hariya mu bitaro cyangwa ubwo bamutransfera kuri SCHK, aragaruka umuntu yari yamaze gucika. Yaravuze ngo umugeni yagiye. Bene data, Imana izatumenera n'amabanga. Bibiri ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani biravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka mukiza muri byose, kandi arabitubwira. Kandi Bibiri iravuga ngo nta kimana izakora itabwiye intore zayo. N'abayisenga ntabwo ari babandi babajenjeka, n'abasenga Imana. Semeni ya Mungu. Nimba ushaka ko Imana ikumenera amabanga, Imana uyegere kandi uyisenge. Ibanga rya gatandatu, minota yanjye irashize. Ibanga rya gatandatu, reka tureke gusoma. Ibanga rya gatandatu nuko Imana itwongerera uburinzi. Reka tuyicyubahire. Haleluya! Bwana asifiwe. Amen. Ibanga rya gatandatu yo twasenze nuko Imana itwongerera aba escort. Iyo umusirikare azamutse mu ntera bamwongera aba escort. Siko bijya bigenda? Burya aba escort ba major sibo ba captain. Aba major sibo ba lieutenant colonel. Aba lieutenant colonel kadusimbuke sibo ba general major. Lieutenant colonel niba afite imodoka zibiri zigenda inyuma ye, izindi zibiri imbere, general major afite umunani inyuma, 8 imbere. Iyo twakomeje gusenga Imana itwongerera uburinzi. Mwibuka abantu basengaga iyo dusoma ibitabo cy'ibyakozwe mu gice cya 12 ugakomeza. Semene amina. Amen. Umunsi Herode mwamaze kwica Yakobo, ngo ashaka kwiyongeza na Petero, ararubirwa agira amahirwe yo kwica. Herode yari afite umwuka wo kwica. Noneho ngo afata Petero amushyira mu nzu y'imbohe, ariko Petero akomeza gusenga. N'abandi binjira mu ihuduma, abasigaye mu rugo barasenga. Marayika ngo araza. Imana imuhagurukiza aba escort. Imana imuzanira abandi barinzi batarabahari, kandi yararinzwe n'abandi bantu 16. Ngo marayika mukoraho, aramubwira ngo wa mugabo we, byuka, atambara ikweto cyawe neza, ikirato. Ati cyakabiri, fata umwitero wawe neza, genda gahora ariko. Ngo aramubwira ngo kurikira. Petero ngo aramukurikira akakurya ku muturota. Ngo barenga igipangu kugeza ubwo barenze na portail. Ngo bagera hanze quelques metres, ngo bageze ngari, marayika ngo aratoweka. Petero ngo aza kubona nta muntu umukurikiye. Ngo aragenda arakomanga, amaze gukomanga ngo abantu baye basengera, barimo basenga. No, umukobwa aravuga ati numvishije ibya Petero. Batereka wishinyagura wa mukobwa we. Ati nyamara numvishije ibya Petero. Petero ngo akomanga bamenya ko ari we. Nta kindi cyamubohoye, yari afite uburinzi bw'Imana. Imana iraturinda bene data. Amen. Haleluya. Hari uburinzi Imana itwongerera iyo twakomeje gusenga. Nukomeza gusenga, Imana izakongerera aba escort. Amen. Hari abandi bamaze gusigara gutyo. Usibye ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo, ariko bakaza bagenda kure, tiba aba escort bamwegereye. Ubundi aba escort bari kumwe na boss, bamutwaza icyombo, rimwe na rimwe bagafata na telefone ntayitaba. Nuko abari boss. Ntabwo telefone zipfa kwitabwa. Ntabwo ayarebye umuntu avuga akirasha. Itabiriya telefone ni ya governor. Akitaba governor ati boss arahuze. Ashobora kuba ari ku meza.
niko hari igihe abayisikoti bashira ku bantu bitewe n'uko badasenga. Mureke duhamagara abayisikoti baje, iyo dusenga nibwo biyongera, kandi bakicara mu muryango tukarya tugatuza, zo ryutuje ariko kandi uryana peti. Semeni amen. Abayisikoti barahari. Hari n'abandi bava ku kazi nijoro akaza saa 8 aririmba indirimbo. Mwijuri imbere y'Imana bitumundu mvugira n'umukuru w'abatamzi kandi yitwa Rukundo hamya yuko izina ryanjye riri mu mutima we ugavugira ng'amazi wamunyirukanaho. Haleluya! Mu by'ukuri iyo twasenze neza abayisikoti baradukikiza. Zuza saa 8 utera akavugirizo k'ikorasi, winjire mu nzu ukubite klaxon, klaxona bati boss arahagaze. Numara guklaxona abantu babyuke bagukingurire cyangwa ufite urufunguzo kuko uri nyirinzu winjire uvuga Imana ndagushimiye ko mvuye muri company. Abayisikoti bambwiye ngo bamwe bari basigaye hano muri salo, abandi tuzamukane ku gitanda kuko bakikiza igitanda haryamye muri umukozi w'Imana wasenze. Dawidi yavuze amagambo aravuga ngo zaza ndyamasinziriye ngo kuko niziguye kuko niseguye amaboko y'isumba byose. Ngabona ngabo kama bha. Mkono wa Yesu. Watuzunguka nuko. Bwana asifiwe. Tugitanda cyawe bamwe bakicaraho, abandi hari utabareba, abandi bakaba ku mutwe bagatunganya umusego pilo. Bamara kuwutunganya batisegure bose we. Ugasinzira ukarota kandi ukagubwa neza. Nuko tuba dufite abarinzi baturinda. Timukajyana imiti bihagaze iyo twasenze Imana itwohereza abarinzi. Tugasinzira. Arundi baravuga ngo gusinzira umukondora zosi. Mu Giswahili cyiza baravuga ngo ni kulala fofofo. Haleluya! Tunalala fofofo. Hakuna mambo yo kwikanga. Abantu badafite abarinzi nijoro bazabaguma kwikanga ubusa. Wewe nta barinzi ufite. Barinzi baragiye. Ariko abarinzi yo bahari ikibibunyira bivuge. Niko uri mukubwira ngo ibibunyira bitavuga kandi byarakoze repetition bizaririmbira he. Bigomba kuririmbira hejuru y'inzu. Naba byakoze repetition. Yari yabiririmba kabiririmbe kubera kuko bya niko nyine bimeze. Ariko jewe ndasinzira umukondo wose. Semeni amen. Semeni amen. Shobora kuba nabarambiye. Uzoreze kuri iki kintu kivuga ngo ibanga rya 7 iyo twasenze Imana turushaho kubakwa mu buryo bw'umwuka. Kurya musigaye mubona abantu, reka tuvuge iki kintu n'uvuge nitonze kuko ugiye gusoza. Semeni haleluya. Amen. Cyane amina. Amen. Kurya mubona abantu hari ikintu bakavuga ngo kanaka yagize gutya n'urugero ntanga. Ati muzana abagabo. Jewe cyangwa mwibeshye. Hano gano no biroroshe 911. Ati nukomeza kurushotora. Kandi tuzarubanamo. Wari kubundi we wasengewe, we abandi batasengewe. Menya ko wa muntu kubakwa mu buryo bw'umwuka yarasambutse. Umunyamwuka iyo bamubwiye icyaha, iyo bamubwiye ko yakosheje, iyo bamubwiye ikosa, ararira, akicuza, akegera abashumba, akaza kuririra Imana, akihana, agapfukama, akiyiriza. Nuko aba yubakitse mu buryo bw'umwuka. Ariko abantu basambutse mu mwuka, urababwira ikintu tibamenye icyari cyo. Urababwira ikintu ukabura urubanza. Abantu bashinga imanza mu nsengero nuko batubakitse mu mwuka. Abandi baza gutangira insengero bakazabanyagana za kibodi. Bamwe bakajyana imigozi, abandi bakajyana kibodi.
barundi bubakitse mu mwuka barasambutse nibisambuke biraho nibisaka ariko umunyamwuka azavuga ngo Imana ibaha umugisha turagiye kandi turi abanyamugisha kandi namwe musigane neza muri abanyamugisha niko abakristo baza basezerana après tout tuzabana mu ijuru semene amen iyo dusenga Imana turushaho kubakika mu mwuka twakomeye Imana amashyi haleluya cyane haleluya bene data dushobora kuvuga amagambo menshi ariko reka nsoreza ahangaha icyo navuze ni ukugira ngo twibuke gusenga wibuka aho watereye wakundaga gusenga wenyine n'abandi batarabitangira batoya ntimukagire ngo basenga ko barakora ubusa gusenga n'intwaro y'umukirisitu ya magambo twasomye mu Baefeso n'indwara zose ntabwo ngiye kuzirondora ariko indwara yo gusenga nayo irimo hari indwara yo kwizera hari indwara y'ivugabutumwa nicyo gituma tugomba gukorera Imana ariko tugasenga wibuke ko wasengaga wibuke ko wariri Imana ikagusubiza wibuke ko waje hano Imana igusubiza amasengesho wari umaze gatatu mu butayu aho waruri warasenze wibuke ibyago wagize aho waruri urarira wenyine ntabwo gutabaraga muri bene wanyu kuko bari kure nawe ariko wabwiye Imana ikuri hafi Imana iragutabara none uri hano ugeretse akaguru ku kandi uri kuratera umugeri gusa ngo ntushobora gusenga ngo wende ukiyiriza ariko ngo mwembe murakiyiriza ukagira ngo kwiyiriza nuko abaturage ndikugira modernization uvuze ukuri kwiyiriza niyo ntwaro y'abakristo kandi bivuze ngo biyirize hano ndagira ngo bagutera amabuye kandi bakavuga ngo uyu nguyu ngo ni amava muhira yo muri Afurika oya ahubwo ni amavajuru ntabwo ari ukuva muri Afurika mureke tuye dusenga Imana abantu biyirize kandi bapfukamira Imana mu rugo musengane n'abana muvugane n'abana abuzukuru ndi mukubakusanya namara nkabasengera semeni amina reke dusenga Imana kuko ni intwaro ikomeye Imana yatugiriye neza Imana iduha umugisha ku bwa Yesu amen